Na Nowa, mvuga Yobu na Daniyeli. Mwumve izi ngero zabo kandi nongere mbinginge. Ubu muri ko mubona tubyinamo, iminsi turi ko tujyamo, benshi bari mu kubyina ari abapagani, bakayobora ari abapagani. Nza gutandukana na mamanjye itariki 18 z'ukwa munani 96, mvuye kuri kiriba ku ishuri. Ndamaza ndetse Imana kirakwereka iki? Arambwira ngo irimo iramwereka ibintu bibiri. Tugituye iriya, aravuga ngo ikirere Imana kirangirika cyabaye amaraso. Aravuga ngo amaraso agiye kumeneka, Imana igiye gucyura benshi muri abo. Ngewe n'abandi benshi dukorana niyo tuzatahiramo, ariko wowe uzasigara. Icya kabiri, arambwira ngo Imana kiranyereka umwijima umanuka mu nsengero muri Kongo, mu Burundi no mu Rwanda mu nsengero. Aravuga ngo abantu bazagambanirana mu nsengero, barwanire mu nsengero, bicanire mu nsengero. Ngo agere arahumiriza ari, aravuga ngo abantu benshi ngo bazasigarana ibisa n'ubukirisitu, ngo ariko atari byo. Aravuga ngo urasigaye mwana wanjye, uzahura n'intambara nyinshi, ariko uzihangane ntukore. Kandi igihe cyose uzigisha, ntukibagirwe kwigisha kwihana. Tariki 18 z'ukwa munani 96, kuko tubara ku itariki 19 z'ukwa cyenda, baragenda ndasigara. 2006 nshobewe, ngiye kwinjira mu shobewe, ndeba intambara mu matorero, kandi benshi n'abayobozi benshi nkabona ni amabandi, nubwo bitwa abapasiteri, nshobewe n'abahanzi babeshya ngo ni abahanzi, nkabona ni amabandi, ari abahanuzi nkabona ni amabandi, nshobewe. 2006 Imana yo mu ijuru yo kabyara itaniyereka, nari ngiye kuva mu nsengero, ariko Imana igira neza iranyiyereka. Muri uko kunyiyereka nta buhamya mvuga ngo wenda nzavuga ejo. Nkumbura ibintu bitatu. Icya mbere, nkumbura bajya twakoranye imirimo y'Imana, Imana irabacyura ndasigara. Icya kabiri, nkumbura amateraniro yera nabayemo, mbona icyubahiro cy'Imana, mbona ibisa n'inkinamico, abantu bicarana kuri altari bangana bagambanirana, abaririmba baririmba bangana, abahanura bahimbiwe amagambo bajya gutukana, n'indirimbo z'incyuro n'inyigisho z'amatiku n'amahanuzi y'amarangamutima. Shobewe. Kumbura amateraniro yera nabayemo, mbona icyubahiro cy'Imana n'ubwiza bw'Imana. Icya gatatu, Imana mvugira imbere niyo mugabo wo kubihamya n'abana banjye muramenye. Kumbura umunsi wo kurangiza kwanjye, n'ubu nza ndangara buza bucya bukira ngitangara, nkabona abadashaka kugenda ko baragenda, njyewe ubikeneye ntarabibuze, ariko nkamenya ko hari impamvu Imana ariko ikeneye ko niba nzabibamo. Iyo Mana impaye iki giterane, reka nongere mvuge ngo ihabwe icyubahiro. Abo turi kumwe, haleluya. Abantu baba muri groupe ngizi ngizi zitwaza umurimo w'Imana, ariko bakaba mu bangana, bakaba mu makomite. Kandi umurimo w'ikabari cyo wigishaga gikurikira ibindi byose ni urukundo. Ariko kutaba mu rukundo, umuntu akambwira ngo yiyambitse ibima yahindutse ikintu, ariko mubona mushitani y'inzangano.